maombi mu masengesho. Ehe. Ya meze basanga neza mu maombi. Mu maombi aho baba basenga. Yari maze iminsi yaragiye yaranyazwe n'izindi. Yari maze kame za afanga. Ananda ho. None we urumva twakora iki? Ese kinyira ese ko yishimye. Ahubwo nuko mukanyereka nari nguze amahirwe ngo mpamagare abo mu rugo bambwiye neza ngo hari amakuru ngo yababwiye. Inde wababwiye? Iriya. Ndahira zanga. Uko ni ukuri? Ya nani nsangiye kuvugana n'abamayini taranshira yereka mukaya. Turi kuvugana n'abana neza b'iwacu yabasanze mu maho. Kuri hari ukuntu yobabwira? Anoha. Mara makuru yababwiye. Eh yobabwira abantu baborozi ntukabakinisha. Wewe ngo yavuze nyakuvu. Eh? Ayaweza nyakuvuga ma. Abari mu mwuka ga nibo babyumvishije. Nibo babyumvise. No wewe gira gute. Je wili yanga nayitekerejeho. Genda ubaze nyirayo ngo se yayigurisha. Nakuyo nyirayo ndamuzi. Aho. Niziyo ndayizi. Namurumuna wanje we muri muri Kenya isayi umenya ko era ko yaje asantambara zarabaye. Narayizi. Nukuri yahise yimenya. Niki masa shaye zaya rakizi. Niki yavuza rayizi. Kaza zabana kandi zari. Bana we. Begging ka. None je wiri yanga ndashaka kuyigura nyishire mu kiraro kikaza izirisha igaruka irisha igaruka ishire mu kiraro ibyo bintu wabinkorera kayigurira nyirayo kuko iriya ninka y'amateka iriya ninka ikoza amateka mu banyamurenge iriya ninka y'icoro iriya ninka tugomba kuzavuga tukayishira mu mateka aya gani bayi kurisha si uko n'abantu bari mu butayu kandi ikintu gitangaje yamiza saa kenda zari jo saa kenda z'ijoro z'ijoro bataramye mu gitaramo mama we iriya nka nukuzayandikaho amateka kabisa kuyishyira mu bitabo iriya nka nukuyifata nukuyifata tuka haba no kuibendera ryo mu minembwe tuzashiraho ibendera nukuvuga ngo nukuzayishiraho iriya bara ryiriya nka iteze kuriya imeze kuriya biriya bintu turabishaka none genda umbariza makuru eh siwe mu Rwanda shaka na uri mu Rwanda shaka wowe nduri mu Rwanda shaka ashaka nara turi ara tugurishije ibyo bireke babagurishije buza munanirwa kwirwanaho ngo nimumara mutangire muvuge byinshi wewe ibyo bireke wewe ugiye gushakira amakuru y'iriya nka byose numara kubimbeza tuzavugana iriya nka turashaka kuyigura tuyishyire mu kiraro na kuya mungu za maini temuka ya katuri kukua na mbuluko na za kukuki ya nimbu isha kani majina ya mama fatu nukwe ukuchiki umbishi itorari kwa hikula kwa uru wanasha kama so isha mungu kuhiguri itorari kihumbi itakora nukira wargu wanasha kama batu kiri wani hotu kaiguri sawa bo reka nkureke iyo misiyo ugenda uyinkorere tuzavugana kuko iriya nka ntigomba kuja kurisha kandi ngo ije kure ije mu rurenge nimba ari mu rurenge ije kure igomba kuja hafi ya
Sa urakoze. Imurenge turiho kandi tuzahoraho. Size byose muja kukivicho kwitangira ubwoko ukiguzi icari cyose kandi gihe cyose bizatwara umuryango gakondo muri nkingi ibikorwa byiza binashikirwa no guharanira Tezeho vishi murabizi Kubingota imana na Gideoni Imurenge turiho kandi tuzahoraho Ukomere kumucho ubumwe bwacu ubumwe bwacu Gideoni imurenge turiho kandi tuzahoraho ukomere kumucho ubumwe bwacu ubumwe ubumwe bwacu Amatekaza kubaza icho wakoze Igi murenge henda gagushira Amatekaza kubaza icho wakoze Igi habachu bashiraga Amatekaza kubaza icho wakoze Igi murenge hagotwaga Ese waravuze gusa cyangwa warakoze cyangwa wabujije nabari bafite gukora amateka za kubaza icyo wakoze igi murenge henda gushira amateka za kubaza icyo wakoze igi habacu bashiraga Amateka za kubaza icyo wakoze igi murenge hagotwaga ese waravuze gusa cyangwa warakoze cyangwa wabujije nabari bafite gukora Gideoni imurenge turiho kandi tuzahoraho ukomere kumucho ubumwe bwacu ubumwe ubumwe bwacu Rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimiana moringa na yo, Luka, Luka kopeto lama. Hallelujah. Murenge. Thank you.
no bwiza bwa basogokuru taho nakugereranya abawe turi urukumbuzi rutugeze habi abawe iyo turi ehiye urukumbuzi rutugeze habi wewe pfundo ry'ibyiza bitatse Afrika yibuka mu buto bwanje butemba itoto data na mama bampayagiza bati iki gihugu umurage wa basogokuru ati mwana mukundwa hani uzororokera ariko kubwo kubana n'umwanzi uhanda kurusha amahwa zarago zabaye nyinshi ubwo nza kwisanga imahanga iyo mwana arira nyina ntiyumve ndagukumbuye gakondo kumbuye ibyiza byawe murenge misozi myiza cyane mashamba chimeza mucho wawe ntagereranywa akareka ko kumirambi wewe kabando kabagutuye sinzagoheka na rimwe nzahora mwibuka murenge nibunda bibogobogo minembwe indondo yose kugeza mu rurambo kia naho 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 niho twavukiye helicopters tip kia mama murenge mama murenge ye yeah. Hey, yeah, yeah, murenge murenge gakondo ya ibyiza bigutatse aho ni ku isoko ry'abasuku zo gusurana n'abawe murenge mama murenge gakondo ya murenge murenge mama oh yeah murenge sino kuhayagiza ngo murangize umwanya wa mama muto oh merci tambwe Justin cousine Sofia isara munishi kubana twakuranye cyane cyane bene murondanye Tensi producer Prosper Imurenge niho nakuriye mu kirambi byiza byiwacu mwese ndabakunda Rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur Luka kimiana muringa nayo Luka Luka kupetola ma Hallelujah